Reka tubasuhuze inshuti mudukunda kandi mudukurikira kuri Megapex TV nitwa Bavuganeza Jonathan. Nibisanzwe dukunze kubana mu makuru n'ibiganiro bitandukanye mbagezaho. Muri iyi minsi muri kumbona nkora gakeya cyane kubera ko umuyoboro nkoresha wa YouTube twagiranye ibibazo n'umukoresha, umukoresha wacu abari Google ku masezerano atandukanye ariko dushobora kwica cyangwa se tukayasitaraho bitandukanye nyine. Umwe mu bahanga mu mategeko yavuze ko aya mategeko yagiriyeho kugira ngo tuyice cyangwa kugira ngo tugere gute, ariko kubera umubiri twambaye tugerageza gukora ibyiza ibi akaba ibyo bidutanga imbere. Twabanye kuri uyu muyoboro rero kandi rimwe na rimwe tukabona messages zitubwira ko harimo appreciations kunyurwa n'ibyo dukora, ariko twebwe tukemera ko tutabikora kuriya mutadufashije kubera ko muradushyigikira haba mu kudukurikira burya iyo ubona umusaruro w'umurimo w'ibyo ukora byanze bikunzura himbarwa. Ku rundi ruhande ni akazi ka YouTube gasaba imbaraga, gasaba amafaranga, gasaba ubushobozi. Buryo nta kintu cyose cyajemo video cy'icyana kiba gitoya nibyo shatse kuvuga. Bisaba ubushobozi, ibi bikoresho kubona video uyitunganije, kuyifata, ukayitegura, ukayeditinga, ukayishyiraho, ibyo byose ni imbaraga z'ubushobozi, internet, ibikoresho bihenze, environment yo gukoreramo iri secure, none twagera no mu rwego rw'itangazamakuru rwacu. Byose ni ibintu bisaba imbaraga ku buryo ndi umwe mu bantu batanyurwa no kubona komanteri inenga yata ku munyamakuru kuruta kwataka igitekerezo. Igitekerezo cyo je vais bien. Niwumva ibyo navuze wenda ukambwira uti rimwe natwe biradufasha ko nibyo bita kutwu nibyo ndi kwita ko mutwubaka. Hahandi muri komanteri unyandikira umbwira uti ibyo ngibyo ariko nubwo ugarukirije ariko burya byakomeje gutya, cyangwa se nubwo bivuze gutya hari amakuru ataramenyekanye ameze gutya, cyangwa se nubwo bivuga gutyo ariko bimeze gutya. Abarundi babivuga neza bakavuga ngo mwebwe ntabwo muri abanyamakuru. Abarundi iyo bivuga baravuga ngo twebwe ntituri abanyamakuru, turi abamenyesha makuru. Kuko mu kwemera bundi ku isi twebwe ubwacu tuza tuje kubamenyesha amakuru twabonye. Ayo mpamvu rimwe na rimwe no kutubwira ngo kuki mwavuze ibyo ngibyo, nibyo mwatubwiye nyine, nizo source twabonye. Ibyo mutubwira nibyo tuvuga. Nutubwira ibirimo propaganda nibyo tuvuga. Nutubwira ibirimo amakuru apfuditse adashyitse niyo tuvuga. Kuko ari byo mwaduhaye. Ariko iyo twunganiranye gutyo rimwe na rimwe hari n'abatuyobora kuri source n'urugero umuntu akaza avuga gutyo abwira ati wirefere hano soma iki gitabo. Soma kurikira iyi documentaire yasohowe kuri uyu munsi. Reba iyi magazine cyangwa raporo y'umuryango uyu n'uyu wasohotse. Nuko mudufasha. Ibyo rero nibyo byatumye tubasha kubaka uyu muyoboro wa Megapex TV turawubaka, ariko icyo mfite ni suspension. Badususpanze amezi atatu, niyo masuspanze, ariko birumvikana ko ibyo ubwabyo bihita bivuga ko tuzakora gake ugereranije. Ariko kugira ngo dukomeze umuvuduko wo kubaha amakuru, twubatse umuyoboro uhundi witwa Iwacu Info. No muyoboro tukiri kubaka mu ntege nkeya, kubaha amakuru, ibiganiro za documentaire cyane nge akenshi naniho nishyikira kuruta ibiganiro byo kuri kamera gutya. Hari igihe numva urwego rw'ubusesenguzi ari intambwe ntarishyikiramo nubwo ari imbaraga ngomba kubaka kugira ngo nzisange muri cya kibuga kidusaba ngo tube multifunctional, tugomba kuba multiprofessional. Ariko ntabwo urwego rw'isesengura rwishyikiramo kimwe na documentaire cyangwa magazine kwa mini magazine, ibyo twashobora nyine kwegeranya ibintu nkababwira so forme ya reportage kubera ko imyaka yanjye myinshi yo mwitangazamakuru nayo ntabwo ari myinshi cyane, kuko mu kwezi kwa 12 ejo bundi ndaba ndi gufeta imyaka yanjye 10 ngiye mu kibuga cy'itangazamakuru, ntabwo ari myinshi ariko nanone si mikeya. Kuko mu kazi kose barakubwira ngo hejuru y'imyaka 5 uri ubaye igihame muri ako kazi. So ndi gufeta imyaka yanjye 10 mu itangazamakuru rero ko naritangiye muri 2013. Ariko iyo myaka yose igihe kinini nakimaze ndi umuripota wo kuri tele, wa munyamakuru ukusanya, akegeranya, agatunganya, agatangaza mbifashijwemo n'aba edita. Na n'uyu munsi rero usanga nyine ari iby'itangazamakuru akenshi nishyikiramo kuruta irindi, ariko n'ibindi byose bitavuze ko ntabikora. Rero mudukurikire kuri uwo muyoboro witwa Iwacu Info, niho turi kuba dukoresha muri iki gihe cy'amezi atatu tukiri kubaka kugira ngo dukomeze tubagezeho amakuru, kuko iyi niyo sahani yanjye mwabavandimwe mwe
yamona commentaire z'abavandimwe b'i Burundi nibo tuzi neza ko badukurikira nibo batubwira ngo iyo havutse cyacu ibibazo bigonga abanyamakuru baratubwira ngo ubundi uwo mwoga mwakurikiye ni bwoko ki ariko nibo twahisemo nyine n'izitangaza makuru imyaka ine muri kaminuza byanze bikunze rero uno kugira ngo nkomeze hejuru ikindi kiciro cy'amashuri najya kwiga byanze bikunze ngomba gufata igifite background y'ibyo nize kugira ngo binyorohere kandi nziga ibyo shobora koko numva natsinda yari kitangaza makuru nabayemo itangaza makuru nakoze itangaza makuru rintunze simfita ndi mahitamo ubu nona simfita ndi mahitamo yo kuba nafata undi murongo utari uwitangaza makuru wo kubaho byanze bikunze twebwe mu banyamakuru y'ikibuga cyatunyereranye cyangwa se n'imihahire yaducanze tujya mu byitwa communication ahandi tujya mu kuba abashinzwe itangaza makuru cyangwa itumanaho mu bigo runaka cyangwa kuba bavugize ibibigo runaka ibyo byose ni ibintu tuba twa bifite background y'ibyo twize kubera ko dutangira imyaka n'ubundi ari kombinezo ya journalisme na communication ahubwo wagera mu mwaka wa gatatu ugafata major subject ariho ugiye kwikonsentra nyine nka specialization nge specialization yange rero major subject nakurikiye itangaza makuru mu mwaka wa nyuma wa kaminuza niryo ngomba gukora rero ariko kuba twarabyize mu nyumve neza ntabwo mvuze ko ibyo bwabyo bihagije kugira ngo tubashe kumetiriza ikibuga n'uburyo dukora n'uburyo tugira haba harimo inguni nyinshi zigufasha kugira ngo wiyubake mu murimo no gukora mu buryo bwiza utagize ibyo wica mu rwego rw'amategeko utagize ibyo wica mu rwego rw'amahame y'umwuga ndetse n'uburyo ugomba gukora itangaza makuru rifasha societe ukoreramo kubera ko niyo mandate y'itangaza makuru ku rwego rw'isi mbere na mbere itangaza makuru barakubwira ngo uzakora itangaza makuru ariko rifasha societe ubayemo za nshingano zacu rero ni za nkingisha tukwigisha gususurutsa no guha abantu makuru rimwe na rimwe hari no gusanga izo nkingi zose utazazishobora hari ubwo uzasanga ushobora gukora itangaza makuru ryigisha cyangwa itangaza makuru riha abantu makuru cyangwa itangaza makuru riha abantu risusurutsa entertainment ariryo ryananiye nangira bisaba izindi mbaraga rero ibyo byose tubigeraho dufatikanije mwabavandimwe mu munyarwanda yabyaye umwana mwita nta wigira ngenge nyine ntacyo ndicyo nta naho nakigeza ariko mudushigikiye mu byo dukora cyane ku bungubu bagenzi banje tuganira turavuga ngo iyi generation yaratwubakiye cyane kubera ko mbere twari turi ba wigitangaza makuru ariko uzarikora ariko wahuye n'umukoresha runaka kuri FM ubukinyamakuru cyanditse aguha akazi ibitari byo cyangwa kuri televiziyo nta handi uzahigira ariko ubu ngubu binyuranye n'uyu munsi ayo masezerano mbabwira ya Google bafunze ni amasezerano tugirana na Google dusinya gutyo icyakora bakaguha amabwiriza ngo uyubahirize gutyo ayo mabwiriza rero mwabavandimwe mwe ikintu iyo kiswe ngo ni internet byanze bikunze uburi murarwana na universal ntihaba hazabura ikigutsinda icyo urwana nacyo ukusitara notwo ngutwo hari video twakoresheje mu kiganiro mu makuru n'ibiganiro tubagezaho hari video twakoresheje rero isoko y'amakuru mfite nyuma naje gushyikira nuko ubutegetsi bwa Congo bwaba ari bwo bwagiye bugaragarariza Google kizo video ari ziri gukomeza guha imbaraga imitwe yitwaje intwaro ku ruhande rumwe ndabumva ari kumukoresha nyine abadukubise icyo gihano ariko kugira ngo mudahagarara kubona makuru mudusure kuri iwacu info no muyoboro tukiri kubaka kugira ngo tubagezeho amakuru n'ubundi gahunda ni yayindi igegeranyo gahunda ni yayindi ni ugushaka abasesenguzi bashobora kwishyikira muri ya makuru tuba twabagejeje mu buryo mutwabagejejeho mu buryo bw'inkuru zisanzwe abasesenguzi bo hari umusaza w'imfura witwa Karegeya niwe mu biganiro twagiranye mu bitandukanye we yajyaga akunda gushimangira ko isesengura makuru ari uburyo bwo gukanja ndetse no gushungura no kubafasha we yakunda kubigereranya na bya bindi abigeze gucukura cyangwa afiteho notion mu bucukuzi bwa petrol bavuga ko iyo ucukura petrol ukigera hari ikintu kivanga vanze ariko kugenda ukuramo nibwo umenya aho ushyize mazutu aho ushyize essence aho ushyize byitwa benzine aho ushyize ibyitwa petrol ya yindi bacana nyine
byose bazi uko babitendura isesengura makuru riragufasha ibyo byose kugira ngo umenye iki nubwo kimeze gutya kivuga gutya nubwo muri pota ya kivuze gutya ariko ushobora kugihuza nibiriho gutya twe tubyiga muri kaminuza baratubwira ngo it is the art of what nuguhuza linking data nuguhuza done ibihari byose ukabihuza baratwi arotuntu twamashema batwubakiraga bagatubwira ngo ni to link patterns mu kugenda uhuza amadone aha hari iki kigishobora guhura kirahurira haniki kirahurira haniki ibyo ngibyo rero nibyo bisaba abahanga bafite mu bwo bushoboze no kubushobora ariko no kugira niyo yerokanse yo kubikora bakaba babikora byose rero turabibakorera makuru n'ibigando tubagezaho ni mudushyigikire turabakeneye rero mu nkuru zacu aya mu bitekerezo muduha mu kutwereka ko mudushyigikiye mudusange kuri uwo muyoboro iwacu info tukomeza tubagezaho amakuru mu gihe tubirindiriye ko ayo mezi atatu ashira ubundi tugakomeza kubakana ya Mega TV bitavuze ko nayigiye kuzima ariko oya nayo turayikoresha tubagezaho ayo makuru nibyo biganduro bindi aya mu rwego rwo kugira ngo tutazabakumbuza tugazasanga aho gutinda ngo mudukumbure twaratinze muratwibagirwa nabyo cyaba ari ikindi gikomere twaba tugize ariko nyuma yayo mezi atatu tuzayigarukaho YouTube idifunguriye ariko mu gitaradufungurira reka tube itaradufungurira murambabarira reka dukoreshe iwacu yemfa tubageza amakuru n'ibiganiro ndari bavuga neza Jonathan rero nk'ibisanzwe ubwo nubundi turajya duhurira kuri iwacu info mugira amahoro rero namwe hano ariko ntabwo tubasize nk'ifubyi kandi ugomba bwiye ngo tute ahubwo turakomeza kubanaho ariko muzi ngo nimudusanga kuri iwacu info ntimuzatungurwe azaba kiringiyewe naba abantu banje cyangwa se uburyo nakoreshaga kugira ngo tubageze ha makuru mwakoze cyane jene kwizera tumushimire nawe umutekinisiye w'amashusho muri aka kanya nyagasana bamwenyurire